Twebwe nk'Uburusiya ntawe tubangamiye mwisi ariko abagerageza gufatira Uburusiya ibihano by'ubukungu bararushaho gushyira isi mu kaga. Ndavuga ibi kandi mbabwira ko umugabane wa Afurika wanzwe cyane n'uburengerazuba bw'isi udashaka kubimenyekana, ariyo mpamvu yo gushaka kubahemukira bafatira ibihano bikomeye by'ubukungu Uburusiya. Uburusiya twagize uruhare rukomeye mu gutanga ifumbire ibinyameke mwisi, ariko uyu munsi ibiciro ku masoko birazamuka umunsi ku munsi, bitwaje ko twatangije ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare ku butaka bwa Ukraine, kandi ibikorwa by'ingenzi byari bigamije guhagarika ubwicanyi bo ubwabo bashyigikiraga muri Donbas. Ndababwira ko kuzamura impapuro zo guta muri yombi nje nta gaciro gakomeye twebwe nk'Uburusiya tubiha. Tuzi ko ari propaganda kandi n'izindi guverinoma zitandukanye mu isi zizi ko ari umukino wateguwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niyo mpamvu ntabwo banabuke mfite, nta n'ikibazo na kimwe mfite aho diplomasi y'Uburusiya izerekeza konjya aho nzajya, kandi nta kibazo mfite. Abatekereza gushyira mu bikorwa ibyemezo nk'ibyo barimo bararushywa n'ubusa kandi barashaka gukomanga hadakomanga. Tuzi neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zacuze umugambi wo gukomeza gukurura intambara yo ku butaka bwa Ukraine ku mpamvu z'inyungu zayo bwite. Kuzamura ibihano by'ubukungu ku Burusiya bihwaniye no gushyira mu kaga ubukungu bw'isi. Ubundi byagakwiye ko abafatira ibihano by'ubukungu abandi bagakwiye kuba bashinjwabo ibyaha by'intambara, kubera ko niba ufatiye ibihano by'ubukungu Burusiya bwari butunze amamiliyoni ku mpamvu z'uko hari abarya cyangwa se bakagira ibyo bageraho mu mibereho yabo tubigizemo uruhare, bivuze ko nufatira ibihano bikomeye nk'ibyo Uburusiya uza bushyize mu kaga amamiliyoni y'abaturage batandukanye mu isi. Ese ubwo ninde ukora ibyaha ndengakamere? Gufunga abantu ku munwa nibabona ibyo kurya kuko bihenze ku masoko ku mpamvu z'ibyemezo byawe, bakicwa n'inzara muri Afurika ukazamura ko uri kurengera uburenganzira bwa kiremwa muntu ku butaka bwa Ukraine? Mbese ni uri mukuri? Nzi neza ko ibirego bihimbano by'ibicurano nk'ibi Uburusiya bwabitambutse inshuro nyinshi, kandi uyu munsi niyo Ukraine uvuga yo ubwayo iri kuzamura umusoro ngo ibone amafaranga yo gukomeza kwiyubaka, amafaranga avuye ku mavuta kuri gaze tunyuza ku butaka bwa Ukraine. Icyo bivuze niki? Guverinoma ya Ukraine y'ubwayo izi impamvu y'ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare. Twebwe twari tugamije guhagarika iterambere ry'amatwara ya kinazi ku butaka bwa Ukraine, kandi hafi neza n'ubutaka bwacu byakururiraga ubwicanyi muri Donbas bwari bumaze imyaka 8 kandi bukigikiwe namwe ndetse na guverinoma ya Kiev. Ibyo mvuga no ku Burusiya nawe dutinya kubyemeza ibyo byose twe duteze kuzafata ndetse nibyo dufata n'uyu munsi. Ibyo turimo turarwanira ituze n'umutekano by'Uburusiya n'Abarusiya, ariko kubushaka guhana Uburusiya ugatuma ibihano byawe bigira ingaruka ku bindi bihugu bya Afurika ngo nuko byanze kukujya inyuma bikanga gufata uruhande, ubwo nibwo bwicanye ndengakamere. Nge uyu munsi icyo mbwira buri umwe wese by'umwihariko ku mugabane wa Afurika no kumva ndetse no gusobanukirwa imikino yabo mu burengerazuba bw'isi ku buzima bwabo, bagafata uruhande nyakuri rugamije inyungu isaranganywe kandi hari mu bwubahane ku mpande zacu zombi twebwe nk'Uburusiya n'Abanyafurika.
ibikorwa byacu ntabwo byigeze bigenda gake nkuko umwanzi yabitekerezaga byamutunguye cyane kandi natwe ntabwo twashakaga ko amakuru ya operation twe twateguye ajya hanze ari nabyo byadufashishe kwitwara neza mu bice bitandukanye by'umweriko mu gice cyose cy'amajyepfo muri Bahumauti ndetse n'amajyaruguru ya Carson hakongeraho n'igice cya Adividinka muri Donetsk n'ibikorwa twashyizemo imbaraga kandi byatanze umusaruro gusa masaha 12 yaya manwa byose byagenze neza. Turashimira cyane bikomeye abakomando bayoboye amabatayo ane y'ingenzi, abiri arwanira mu kirere, imwe yo ku mpaka ndetse n'imwe yakoresheje indege zinyaruka cyane zo mu bwoko bwa Su-27. Imitego umwanzi yagerageje gutega neza mu gice cy'amajyepfo ya Bahumauti twayiteguye mu buryo butworoheye cyane bigendanye n'uko amakuru twari turaba mbere bayafite ku bijyanye n'ibiraza kuba mu masaha abiri. Umwanzi yateze imitego turi kumwe nawe, kwitegura ni ibintu byari byoroshye cyane, byatumye uyu munsi twongera umubare w'abafashwe miri ndetse n'abasirikare ubwabo bamanitse ku bushake bwabo bagaragaza ko barambiwe guhanganira uruhande rw'umwanzi bemera kutwiyungaho kugeza amasaha y'isa 9:40. Bose bari bamaze kugezwa mu bice tugenzura kandi bose ari amahoro, gusa turimo turakora iperereza ryimbitse ngo tumenye muri make abo bari bari kumwe n'imigambi bari bafite mbere yuko bemera kumanika amaboko. Dore ko bamanitse amaboko n'ubundi bamaze kubona ko indege zacu zibari hejuru nta kindi cyo gukora, indangururamajwi ibasaba gutuza no gucisha bugufi kugira ngo badahura n'ingaruka zo gutakaza ubuzima bigendanye n'uko bose twari tubafite mu ntego mpamo yacu yo kuba umwe kuri umwe yahasiga ubuzima. Ntabwo dushobora kugendera kandi kurinda iterabwoba y'ibitero by'iterabwoba byakorewe mu majyaruguru neza uri kwinjira muri Crimea. Ibyo byose ni ibitero by'iterabwoba biri gukorwa n'abanyamahanga bashaka guhatira umwanzi gukomeza kwihagararaho no kuzamura morali, ariko abo bose bakimara kubikora abasirikare bacu barwanira mu mazi ku nkombe neza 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 zo kuva hakuno kuri Crimea bahise bafatwa, ubu bari gufungirwa muri Donetsk neza. Amakuru arambuye kandi twanavuga ko abo ngabo harimo batatu bava mu gihugu cya Polonye, babiri b'Abanyamerika n'umwe w'Umufaransa, byose nibigaragaza ko leta zitandukanye mu Burayi ziri hano ku kibuga cy'imirwano ari nayo mpamvu yuko turwana n'uburengerazuba bw'isi kurenza uko turwana na Ukraine. Nk'uko bivugwa, ibikorwa byacu ntabwo byigeze bitanga gahenge ko ari wese kandi birakomeza ku muvuduko byariho. Ndetse ikindi nuko twavuga ko iri nijoro rishobora kuza kuba ribi bigendanye nuko hari ubukonje, kandi mu gihe cy'ubukonje umwanzi ari hasi cyane ku bushobozi bwo kwihagararaho ndetse no kutwataka, bivuze ngo dufite kongera gutera intambwe ibindi birometero z'umurambararo ku butaka, kandi tuzi neza ko turabigezwaho n'abarwanyi bakomeye b'igisirikare cyacu cy'Uburusiya.